twese shimwe bene data dushimye imana uyu munsi kandi yongeye kutwemerera uyu munsi ukongera ku imbere y'imana dusaba dusenga dusaba imbaraga z'umwuka wera mu buzima bwacu tubahaye ikaze rero mwese abadukurikiye mwese aho muri aho mwicaye mutegereje mu mitima yanyu muvuga ngo mwami turashaka kujya n'uyu munsi wa gatandatu tugenderere kugira ngo Uwiteka agire icyo akora mu buzima bwacu imana ibaho umugisha ari abakurikira bari hafi mu gihugu ari abari kure mwese tubahaye ikaze kuri uyu munsi wa gatandatu mu minsi icumi imana yaduhamagaye kuza imbere yayo kugira ngo dusabe imbaraga z'umwuka wera mu buzima bwacu dutangira iteraniro ryacu rero aho uri iminota mike iyi saha imwe reka ikubere uyu mugisha reka uyu mwanya tujye gufata ngo dusengere hamwe umwami imana akugenderere reka dusabe tumubwire ngo mana n'uyu munsi turagarutse n'uyu munsi turi hano n'uyu munsi ni wowe twifuza aho waba uri hose wicaye muri salo n'abavandimwe bawe uri mu cyumba uri wenyine ariko ndakwinginze ngo aho uri hose ufate umwanya ugira uruhande ukurikira message utuje utekanye kugira ngo ntihagire icyuhusha ntihanigire icyumisinga mu buryo imana yaguteguriye kugira ngo ikugirire neza mwami imana turagarutse imbere yawe waraduhamagaye turitabye natwe turaje uyu munsi wa gatandatu twongeye kuza imbere yawe twongeye guca bugufi dushaka mu maso hawe dushaka kumva icyo tubwira icyo tuganiriza mu rugendo rw'abatubanjirije mu rugendo rw'abatubanjirije mu rugendo rwa Gikristo kandi mwami imana dutegereje n'imbaraga z'umwuka wera kongera kuzura ubuzima bwacu ndakwinginze ngo ubane natwe ubane na buri muntu wese uri kumvira hafi uri kumvira kure uwicaranye n'umuryango we uwicaye ari umwe mwami ugendere buri muntu wese kugira ngo uyu munsi wongere ukore ikintu gishya mu buzima bwacu kugira ngo uyu munsi wongere uvuge ijambo wongere uhishure ukuri kwawe wongere utumenyeshe iby'ubwiru bwawe kugira ngo tubigenderemo umwuka wera azabidushoboze kubihagararamo mwami kugira ngo turusheho gusa nawe urakoze mwami imana uyu mwanya rero tubonye kukuzamura mu ndirimbo dusenga twegera imbere yawe kristo ngwino ubane natwe ni wowe mufasha ni wowe mukiza ni wowe dutegereje ni wowe turangamiye ni nawe twinjiye imbere yawe tuvuga ngo uri umufasha utabasha kuduhana urubana natwe muri byose turagutumiriye muri iyi minsi tugutegereje nk'imbaraga ngo ugumye bigaragaze mu buzima bwacu ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen Imana niyo buhungiro n'inkomezi zanjye Imana niyo buhungiro n'inkomezi zanjye n'umufasha kigerayo yobya seruka mu magorwa Yesu n'umufasha numufasha tigera yovya yovya seruka mu magorwa imana imana niyo buhungiro n'inkomezi zanjye imana niyo buhungiro n'inkomezi zanjye Yesu numufasha numufasha tigera yovya yovya seruka magoba numufasha numufasha tigera yovya yovya seruka magoba bega bega no tangiki mwamini shimwe rya Bega mwami, bega nota giki Mwami nishime jawe Ndaguhaye umutima wanje Wanje uganze mukiza Yesu ndaguhaye umutima wanje Wanje uganze mukiza Naho na wimisozi
yobombora na winzuzi naho ninzuzi zo subira sinzoguheba sinzoguheba oh ya sinzoguheba habana sinzoguheba mwami wanje sinzoguheba oh ya sinzoguheba habana Mbega notangiki, mbega notangiki Mwami nishime ryawe Mbega, mbega notangiki Yesu Mwami nishime ryawe Ndaguhaye mwami wanje, ndaguhaye umutima wanje, wanje Uganze mukiza ndaguhaye mwami we ndaguhaye umutima wanje wanje uganze mukiza mwami umwanya twongeye kuguha imitima yacu ngo yiganze twongeye kuguha ubuzima bwacu ngo buganze twongeye kuguha ubwenge bwacu intekerezo byacu ngo biganze ubitsindisha ijambo ryawe ubutsindisha umwuka wera kugira ngo turusheho kugwishurwa no kugendana nawe ni mu izina rya Kristo dusenze twizeye amen turakomeje dusenga muziko uyu mwanya dufata igihe tugafata icyifuzo kimwe cyangwa bibiri tukabisengeramo mu ijambo twize umunsi utambutse wo kwa gatanu hari amagambo twaganirijwe n'umushumba kwa gatanu ushize naho twasomye ni verse imwe tuza gusoma ni nayo tuvanamo icyifuzo cyo gusengera ni ku murongo turafata ni ku murongo ni byakozwe n'intumwa igice cya gatanu turahera ku murongo wa 40 baramwumvira nuko bahamagara intumwa barazikubita bazibuza kwigisha muri iryo zina rya Yesu maze barazirekura ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe nuko zemerewe gukorwa n'isoni bazihora iryo zina nuwo 20 nifuzaga ngo tugarukaho 40 ngo baramwumvira bahamagariza intumwa barazikubita bazibuza kwigisha mu izina rya Kristo ngo ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe zemerewe gukorwa n'isoni bazihora iryo zina rya Kristo mwene data nubwo mbere aho twasomye kandi n'umwigisha akahagaruka ngo barabafashe ngo ariko umumarayika w'Imana araza arababohora ariko twongera kubona bongera kugarurwa ariko bagakubitwa noneho barakubiswe bazira ubutumwa bwiza ikintu tugiye gusengera ni iki mwene data nubwo mwuka wera ajya rimwe aza akatwuzura akaduha imbaraga kandi akaza akihesha n'icyubaro akatubohora ariko kuba rimwe na rimwe tugize persecution tukaba twakubitwa tukaba twarenganywa turenganije ubutumwa bwiza turenganije guhagarana na Kristo ntago bigujijwe ko mwuka wera atari kumwe natwe ntituzahora dutegereze ko mwuka wera kugendana natwe ari uko gusa ibintu byose byagenze neza ari n'igihe agumya kubana natwe ariko turi gukubitwa hari n'igihe izo mbaraga za mwuka wera zigumana natwe kandi nyine naho tuba tunazikeneye no mu gihe turiho dutete dutotezwa ariko tukagumana nawe amen bene data n'ababigishwa baratotejwe ariko bari bacyuza umwuka wera ngo kandi ngo baranezerewe bishimira ko banezerewe izina rya Kristo hari byinshi bidutoteza mu buzima wenda wowe ntukubitwa inkoni ariko ubuzima hanze budusaba byinshi bitandukanye budusaba ngo tanga ka corruption budusaba ngo ganduka kuri iki va kuri iki irengagiza iki kukuri kwihamwe kw'ijambo ry'Imana n'ugutotezwa ibidutoteza byose ni bituma tutiyaplika n'ijambo ry'Imana ikigutoteza ni ikigira ngo ubivemo ubijabukemo ntuhahagarare kikagukangisha iki inkoni ariko abigisha batubera urugero rwiza nubwo inkoni zabagezeho bakazikubitwa ariko ntibihakanye umwami Yesu ntibihakanye icyo bamenye icyo basobanukiwe icyo tujye gusengera ni iki ni ugusaba ngo mwami Imana mu mbaraga z'umwuka wera twatangiye gusengera n'ubu tukingira ni ukugira ngo no mu gihe turiho dutotezwa ntituba bakwihakana no mu gihe turiho dutotezwa tumenye ngo ubasha kubana natwe kandi ukaturemera umunezero
Mwami Imana turi imbere yawe. Mwami Imana twabonye urugendo rw'abigishwa. Waducishije mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ngo twereke ubuzima pratique y'uburyo ki abatubanjirije abakristo ba mbere babyitwayemo. None twabonye ahantu batatse, ahantu barenganijwe ukababohora. Ariko tubonye n'ahandi wemeye ko akubitwa ikiboko ariko buzuye umwuka wera. Mwami duha imbaraga, utwuzuze. Turasenga ngo ari twubwacu, ari abatwumva, ari buri muntu wicaye winginga. Mwami Imana umumanure imbaraga z'umwuka wera zo kwemera ko rimwe na rimwe dushobora gutotezwa, dushobora kuba byinshi biza bigambire kugira ngo twihakane icyo twamenye, twitarure mu cyo twamenye, twirengagize icyo twamenye. Ariko utumanure umwuka wera wo kugumana nawe, wo gushikamana nawe, wo gushikama mu ijambo ryawe, wo gushikama mu byo watwigishije, wo gushikama mu buzima waduhaye. Mwami Imana ntituba bavamo, ntituba bajabuka, ahubwo tubyemere ariko tugumane nawe, kuko ijambo ryawe n'imbaraga zawe Mwami Imana zibasha kubana natwe no muri ibyo bihe. Wabanye n'abigishwa Mwami Imana ntabwo byababujijwe kuguma buzujwe umwuka wera. Natwe turagusaba kugumya twuzuye umwuka wera, ubana natwe kandi akadukomezwa no mu gihe dutotejwe ariko tutarabava kuri wowe. Kandi Mwami Imana turagusaba kunyurwa, turagusaba kunyurwa muri uko gutotezwa. Tubibona abigishwa ngo baranezere, ngo barangije banezere, ngo bataha banezere bishimye. Uduhe kunyurwa tunyuzwe nuko twatoterejwe ubwami bwawe, twatoterejwe kuko twagumanye nawe, tutakwihakanye, tutajabutse, tutavuye mu byizerwa. Uturemere ubwo buzima Mwami, uturemere ubwo buzima tukiri ku birenge byawe, uturemere ubuzima Mwami Imana buri wese akikwinginga muri iyi minsi tukikwinginga. Uturemere ubuzima going forward kugira ngo ntitube abakristo abagukurikiye dukangwa nuko twatotejwe, dukangwa n'ibidutoteza bidushaka kutujyana kure yawe. Mwami nituba bajabuka, izo mbaraga turazisabye ngo uyu munsi wongere uzidusukire. Mwami Imana urakoze, Data mwiza urakoze kumva gusenga. Imitima yacu iracyategereje, imitima yacu iracyakwagukiye kugira ngo n'uyu mwanya nanone ugiye kutuganiriza, ukatubwira ijambo ryawe, ukatwigishiriza mu gice cya gatandatu. Mwami imitima yacu iragufungukiye, ngwino wongere utuganirize. Turagushimiye ijambo ryawe wongeye gucisha, ugiye kuganiriza natwe urinyujije mu muyobozi. Mwami rize rivugane natwe, rikore ku mitima yacu, ribuluverise imitekerereze yacu, rigamburuze ibidahagararana na mwuka wera, ibitemera mwuka wera ngo akore mu buzima bwacu. Turasenze ngo uyu munsi wa gatandatu ibyo bihome bikubitwe hasi mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo umurimo mwuka wera ugumye ukorere muri twe, n'imbaraga ze zigumye zirealize, zimanifeste mu bwuzuro bwaho bwose. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Imana ibaho umugisha bene Data. Tujye kwakira ijambo ry'Imana, witegure kandi umufungukire. Imana irashaka kongera kukugirira neza, witegure urya agiye kukuganiriza. Ni mwiza nyazi kwisi dusenze twizeye, twakira umushumba kugira ngo tugeze ijambo ry'Imana. Imana ibaho umugisha. Yesu ashimwe. Pastor Olivier arakoze cyane kutuyobora. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu, nkomeje kunezezwa n'Imana. Nzi ko nawe unezerewe kurarikwa n'Imana, gutumirwa n'Imana ikadutumira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ngo iduhugure, itubwire ukuntu nyine ibintu byose twize, ibintu byose wize habaho pratique yabyo. Mbese turi mu byakozwe, turi mu bikorwa. Nawe ubwawe buriya iherezo ry'urugendo rwawe, umunsi twahuriye mu ijuru, birashoboka ko Imana izakubwira nawe amateka wanditse. Ibyakozwe n'intumwa ari wowe, ibyakozwe n'umukristo wowe. Imana iguhe kubikangukira, ubyumve mu izina rya Yesu icyo bisobanura. Turi rero muri chapitre ya gatandatu, nk'uko mubimenyere bakristo ba Omega Church n'abandi mu nkurikira muziko nkurura aka chapitre yaraye irangiye. Muri chapitre ya gatanu hari akantu gashya kajemo, umwuka wera araje yambitse abantu imbaraga, ibimenyetso n'ibitangaza biragaragaye. Ariko buri hari ikintu Yesu yigeze kuvuga muri Matayo 13 cyatangiye kugaragara, ngo umubibyi aratera amasaka agakura, ariko mu masaka haza kuzamo urukungu. Urukungu kugeza ubu rwari rutari rwaza. Iteka mu bintu byiza bya mwuka wera, umurimo w'Imana mwiza, ugira utyo ukazamo urukungu, ukazamo ikintu kidasa n'Imana, kidasa na mwuka wera. Muri chapitre ya gatanu rero urukungu rwari rwatangiye kugaragara. Muri chapitre ya gatanu hatangiye nde Ananiya na Safira. Mwene Data tubitekerezeho, kuko birakureba ku giti cyawe, bireba itorero,
bireba abantu bose buzuye umwuka cyangwa bagendana n'Imana ukuntu urukungu rushobora kugera rutya pa rukabagwamo Imana iguha amaso iguhe kubimenya iguhe kubaho ubizi neza ko mu gutoha mu kuzura umwuka hari igihe Satani akuvangira urukungu rukaza ashobora no kuvangira timu rimo ashobora no kuvangira abantu benshi ariko Satani ajyaza urukungu rukaza mu bintu byari byiza umwuka wera azajya gufasha kubireba uvuga uti ibi ntibisa n'Imana Yesu aguha umugisha nako ngako ugafati aha rero Ananiya na Safira bazanye urukungu ariko ureba ukuntu umwuka wera yari sharp umwuka wera yari ahari kabisa umwuka wera yari ariho akora nuko anyura muri umwe ntazabura iteka umuntu umwe anyura mu babiri bashobora kuba buzuye umwuka wera bakavuga ati no twavangiwe hari ikintu kidasa n'Imana Petero arabireba arabimenye ati no muriho murashuka mwuka wera hanyuma uwo musemburo mubi uwo mwuka mubi bawuvana mu itorero Bibiliya iratubwira ngo abantu bagira ubwoba cakarongo kuri bagira ubwoba ndagira ngo wibuke iteka ryose ahantu uzabona ukuntu abantu bagize ubwoba uzasanga bagira ubwoba bwiza hari ubwoba bwiza butuma abantu bahinduka hari ubwoba bwiza bakagira ubwoba bavuga ngo burya Imana ishobora gukora nibi ndagusaba mu kinyejana cyacu mu bihe byacu abapfa bapfuye kuri Imana ibahannye ntitujya tubibona ariko muziko biriho muziko bibaho gusa kubera ko twavangiwe cyane tworosha ibintu byinshi ntabwo tujya twemera ko Imana ishobora gukora jugement igakasa ikintu kibi igakora ikintu gitangaje gituma ikintu kibi gitera ubwoba abantu ikajije igacura ubanza bibaho rero ntuzabyitirira abandi ntuzabye Imana igimanuka igacura ubanza Imana igufasha ubyumva Imana igiguha kwitwararika ibyayo kugendana nayo kugira ngo itazamanuka gucira urubanza bikubamo n'ibintu ukora jya witonda rero nshuti yanjye tujye twitondera Imana tujye twitondera ibintu byejejwe Imana yera ibyayo birero Imana ishimwe urwo n'urukungu rwa mbere muri chapitre ya gatandatu rero tubonye urukungu rwa kabiri muziko muri chapitre ya gatandatu mwihangane masome gatoya kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo ndaza kugiraho mpagarara simvuga wa munani kuko twatinda nuko muri icyo gihe abigishwa bakigwira murumva ubwami buragutse abigishwa bariho baragwira abayuda bakigira iki batangira kwitotombera abaheburayo cakarongo kwitotomba kuko abapfakazi babo bacikanwaga ku igerero ry'iminsi yose abo cumi na babiri bahamagara abigishwa bose bati ntibikwiriye ko tureka kwigisha ijambo ry'Imana ngo tujye kwicara ku meza tugabura nuko rero bene data nimutoranye muri mwe abantu barindwi bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge barindwi bashimwa buzuye umwuka wera ndetse n'ubwenge utabwibagiwe tubashyire kuri uwo murimo ariko twebweho tuzakomeza rwose gusenga no kugabura ijambo ry'Imana abateraniye aho bose bashima ayo magambo batoranya Stefano umuntu wuzuye umwuka wera wuzuye kwizera n'umwuka wera n'abandi bose reka ngarukiriza aho ngaho mwami Imana ngushimiye ijambo ryawe uryeze uriho umugisha rigirira umumaro uryumva wese kubw'icyubahiro cy'izina ryawe mu buzima bwacu amen icyo navugaga rero ni iki bene data urukungu rwa kabiri ruragaragaye abagore baba Helenist bo abayuda bo mu kigiriki murabizi abantu bigeze gutatana bajya hirya ya Palestine hari abayuda rero abayuda nyabayuda bagiye bajya kuri abo bayuda bavugaga ikigiriki bakavuga ikigiriki ubwo urumva mu mukumbo umwe hari abavuga ikigiriki hari n'abandi bayuda bayuda bakivuga nta nubwo bavugaga uruheburayo bavugaga iki arameya bivuga ngo aba bantu bari banafite bariyeri y'ururimi nubwo ari umukumbo umwe nubwo bose bashumbwe na ziriya ntumwa bose ari abigishwa ariko hari bariyeri yitwa ururimi sirwo ngiye kuvuga ariko icyo nacyo ucyumve Imana idufashe cyane noneho abo badamu batangira kwitotomba ngo kuko ngo bariya abantu baseriva bariya abantu bagabura barahengama bakagaburira gusa bene wabo b'abaheburayo bagumye hariya nyine bavuga icyarameye cyangwa bumvikana biri byo
ntibiri byo nta wamenya kuko buryo abantu bashobora kwitotombera ibiri byo nkuko bashobora kwitotombera kitari cyo ariko ikiza nuko byatumye umwuka wera akorera mu ntumwa ngo nizike muri icyo kibazo Yesu ashimwe niki nkwigisha kwitotomba k'umuntu uri hafi yawe kwitotomba kw'abantu iteka ntuka kwite kubi ushobora kwitotomba imanika kurakarira ikarakarira bitotomba kuko nta narimwe kwitotomba ari kwiza ariko ishobora kugukoresha wowe wabirebye kugira ngo kwitotomba gukemurwe imana igufashe gusobanukirwa iki kintu kwitotomba yo kuva kukagira mwene data nuterwa no kumirumira nuterwa no kumva umutima w'uwitotomba mu nzira uriho witotomba uraza mu rusengero witotomba urakora umurimo w'imana witotomba urajya ku kazi witotomba uri mu rugo witotomba umva nuterwa no kwitotomba gukomplaininga kumirumira uzibuka iteka icishe abayisraeli mu butayu iki kintu imana iracyanga imana yanga umutima witotomba umutima witotomba ntunyurwa umutima witotomba ntushima umutima witotomba niyo waba ufite ukuri mwene data mbikubwire iyo utangiye kwitotomba niyo waba ufite ukuri ntunezeze imana kuko kwitotomba si igisubizo cy'ibitagenda umwami Yesu Kristo agufashe mwuka wera buhora bene data twese mu izina rya Yesu niyo waba ufite ukuri imana yanga umutima witotomba iyo mvuze umutima witotomba yanga umukristo witotomba yanga umuntu witotomba umutima wawe nubona witotomba ukaryama witotomba ukabyuka witotomba ukajya ku kazi witotomba ugakora ibintu usabwa gukora witotomba jyubanze uhagarara ujye mu masengesho banze ubwire Yesu uti ntabara ndiho nda umutima wanjye uri mu bintu udakunda nta mbuto ushobora kwera witotomba umuntu witotomba yanduza abandi umuntu witotomba arangiza aturitse avuga iyo atazi kwifata yanduza uwo babana yanduza umugabo we yanduza umugore we yanduza barumuna be yanduza bakuru be yanduza ababyara be yanduza abo babana umuntu witotomba yaturitse umunwa ukavuga arangiza yanduje abandi icyo kimungu birangira Imana ibimugaruraho mu izina rya Yesu bene data munkurikiye uyu munsi musezere kwitotomba kelkwe swa impamvu witotomba Imana irayanga wibuke ugende usome muri Exode abayisraeli baguye mu butayu kubera kwitotomba ikindi banarangije mu kwitotomba niho bakoze ikigirwamana umutima witotomba urangiza wiremeye Imana kuko wigizayo ibintu wiremera ikindi kintu kiwuha morale niyo mpamvu iyo witotomba utanezerewe buryo ushobora no kureba ikigirwamana kibiryo urarya ugura imyenda utari kugura uragenda ugakura hari ibintu biba substitute kuko umutima ijambo ry'Imana Pawulo yandikiye abafilipiti ndabandikiye ngo nimwishime ndongeye mbisubiyemo nimwishime ngo icyo musabye icyo mubura ikintu mubuze mugisabe mukingingiye kandi noneho mushime mu mpande zose kwitotomba ntabwo kunezeza Imana kurakara kuko ubwo haba harimo n'uburakari ushobora no kuvuga nabi kwitotomba bishobora gutuma utubura amagambo unabeshyera abandi kwitotomba ni kubi mu izina rya Yesu kwitotomba kwitotomba niko gutuma umugabo ahaguruka gaturugu bitangira ari bito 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 bibyimba kuzageza igihe yigira inama ati ubu ngubu icyo bishobora tugende et vice versa n'umugore kwitotomba guhagurutsa umwana mu rugo da rwose kwitotomba ni kubi kwitotomba kurandura kwitotomba kuranduza murumva rero rwa rukungu rurongeye murumva ukuntu abantu bariho baguka ariko nibibi biriho biraza ariko intumwa zagikemuye neza baravuga bati hari umurimo ukomeye turiho nubwo abantu bashonje nubwo turiho dusangira ibintu byacu mwarabibonye mu byakozwe intumwa gatanu nubwo umwuka wera atuyobora gusangira ibyacu no gufasha abakennye ariko sobo turorere gusenga no gusoma ijambo ry'Imana no kuryigisha ngo abantu tubekipe bagende bakore hanyuma tugende twirirwe duserva au table bene data nimureke mbibabwire nanjye uyu munsi muzi ko abakristo mu itorero baba bashaka ko abayobozi b'itorero babaseriva muri buri kintu cyose nibatugaburire nibatwambike
nibadusure nibagire batya nibagire batya none ukazasanga iyo abakozi b'Imana elders council kanyita elders council cyangwa abayobozi b'amatorero cyane cyane itorero ririho rikura ukazasanga hejuru yo kwitotomba kw'abantu nabo barabyumviye batangiye kureka gusenga no gushaka kubona Imana n'ikimana ivuga ari byo bya bindi byashoboraga kujya guhembura abantu batangiye kujya guserivo table batangiye gukorotwa ibise biravuga ko abashumba batasura abakristo sicyo mvuga biravuga ko abashumba batasura abarwayi sicyo mvuze biravuga ko abashumba batagaburira abantu ngo batange ibiryo sicyo mvuze ariko ndashaka kuvuga ngo kwitotomba kuba mu bakristo gushobora gutuma abashumba bata inshingano nyamukuru yabo bakristo bene data rero mubyumve mubimenye hari priorite mu rusengero hari ibikwiye byibanze mu rusengero ntabwo mushobora gusaba abantu babigisha ijambo abantu bakwiriye gusenga bakumva icyo Imana ivuga ngo ya ngo ariko buriya ko twagiye gukora umuganda kuki bo bataje wo ku rusengero koko kandi bashobora kuhaboneka ariko ndagira ngo uyu munsi ukosore ibintu suko batabikora ariko umurimo nyamukuru wa mbere w'abakozi b'Imana bashumba nuko banza bagasenga bakumva icyo Imana ivuga barangiza bakaza bakavuga icyo Imana ivuga hanyuma iryo jambo rikabohora abantu aho ni uzasanga n'abakene bavuyemo Imana data wa twese dufashe ariko noneho ntibibuza ko mu rusengero hakuriye kubamo team yitwa abadiakoni ishinzwe ibyo bintu mboneho kugira ngo mbibabwire namwe abakristo bahandi mwese munkurikiye burya abadiakoni mu nsengero abakristo bakunda gutega reka mbibabwire abakristo bagira atyo bakadutegera ku muryango ngo maze kane ndara hanze ngo ubu ngubu nta cumbi mfite hanyuma ku ishuri baranyirukanye kandi ubu twe hano tubivuga buri munsi ngo jya hariya ku meza batangiraho amakuru bakubwira aho uzanyura kuko ntabwo ari umurimo w'abashumba kugira ngo bamenye ibyo bishobora kutugwaho ariko ni umurimo w'abadiakoni amakuru yageze ku bayobozi bato babihereza abadiakoni bashinzwe kubanuka iteka bakajya kumenya ibibura niko gahunda mu rusengero ibimeze dore rero abadiakoni uko batowe icyo nacyo ucyumve baravuga ngo nimushaka abagabo barindwi bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge Benedata bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge tubashyire muri uwo murimo murumva ariko ikintu kimwe ngiye gukurura bakundwa mu nkurikiye ese mwabonye ko kuva imbaraga za mwuka zije ikintu kitwa impano cyatangiye kwaguka oh haleluya mwuka wera ngo hayicyubahiro ikitwa impano zitangiye kugaragara sasa impano zaje ari byo mbashishikariza ngo muri iki gihe nturangare ndakubwira imbaraga za mwuka wera zirakushyira zirakwekipa wumirwe ako kanya ntabwo umwuka wera waje ari imbaraga no muriri gusa umwuka wera waje aje kwekipa itorero abantu batangiye kwigaragazaho impano waruzi ko bavuze ati nimutora abagabo bashimwe ibyo nabyo bayobowe na mwuka wera kubivuga batoranya umwuka wera yarababwiye ngo dore abantu bakwiriye gukora uwo murimo ni abantu bashimwa buzuye umwuka wera kandi bafite n'ubwenge bivuga iki ese kuzura umwuka wera no kugira ubwenge bivuga wa wundi ugenda utwaye bibiliya buri gihe wa muntu ukubwira ngo mba mu rusengero buri gihe no ndashaka kukubwira ngo abantu buzuye umwuka wera kandi bashimwa ni bamwe mu bantu bicaye mu rusengero bicaye mu bigishwa mubona biyenteresa ku murimo w'ubwami mwigishwa unyumve neza mbabarira umbwire watorwa ute utiyenteresa ku bintu by'ubwami bana kwibuka bate iby'ubwami utabirimo baguha bate umurimo iby'ubwami wibereye aho ngaho mu byawe wihora mu byawe wibereye mu byawe ibyawe bihora bikubabaje kabone nubwo uri umukristo watorwa ute vurema urumva rero bati mushaka abashimwa abashimwa se ni bande nabo bazwi ariko bandi abuzuye umwuka no kuvuga abafite aberekana ko nibyo ubwami n'ubundi babyitayeho abo ngabo ntibashukana uzabibona hari abantu baba bakunda ibintu byo mu nzu y'Imana hari abantu ububona bahari hari abantu ububona bitaho amateraniro abantu bashaka kumva umujya wito bahari abigishwa bahari ti noneho bafite n'umwuka w'ubwenge ndashaka kubasobanurira umwuka w'ubwenge wariwo umwuka w'ubwenge impano y'ubwenge ni umwuka wo kumenya
ujyana n'umwuka ukumenya ubwenge no kumenya birajyana izo ni impano ni impano ziri mu Bakorinto ba mbere 12 umwuka w'ubwenge ujyana n'umwuka ukumenya n'abantu basoma ijambo ry'Imana bakamenya ijambo ry'Imana noneho bakamenya kwaplika ijambo ry'Imana muri situation bagezemo ndasubiramo buriya ntabwo ari abakristo bose bashishikarije ijambo ry'Imana ntabwo ari abakristo bose bari abigishwa abantu baba abakristo b'amatorero bakaba mu matorero yabo ariko si bose bashishikarira iby'intumwa zigisha si bose bashishikarira ukuri kw'ijambo ry'Imana ariko ku ngoko kuri muri Bibiliya ntabwo ari bose si bose banazi icyo Bibiliya ivuga kabane nubwo mwayigisha kangahe ariko muzabona umwuka wera ubwo ajya yishyirira imbere abantu ubona bitaho ibyo mwigisha ubona bagenda bashishikarira ijambo ryavuzwe noneho abo bantu bagenda bamenya ijambo bazi kuryaplika mu buzima bwabo imbere ya situation z'ubuzima bazi kuvuga ngo kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo kandi ukuri kw'Imana kuvuga gutya abo baba bafite umwuka w'ubwenge abadiyakoni n'abantu bazagira gutinya Imana nubwo bataboroka Bibiliya kuva muri Genèse kugera muri Apocalypse ariko batinye gukora ibintu byandabona ndiyumvamo urabona ubundi no badiyakoni munyumvaho muri mwese muri abambere mwamukwiriye kugenda nikaye n'ikaramu kubera ko umurimo mukora urasaba kumenya ijambo ry'Imana kugira ngo nimufate ibyemezo naho muri mwaplike rya jambo ry'Imana uwo niwo mwuka w'ubwenge iyo rero hageze kurobanura no kureba abantu kugeza umunsi Imana ivuze ngo nimurobanure abantu uzagwa n'uzabyitwaramo ntabwo uwo n'uwundi mureba abantu bagerageza kwitaho inyigisho z'intumwa inyigisho z'abashumba inyigisho zo murunzu y'Imana aho niho hakora difference bene data aho niho abantu bagira ngo iyo abantu batorwa ni ugufata umuntu gusa oya hari abantu bitaho ibyo bigishwa Imana idufashe cyane ngiki kintu nashaka kugusobanurira mwene data mukundwa aba bantu rero bari bamaze kumva impano zaratangiye ziragaragara badatinya barankuraje buzuye umwuka wera kabisa bizeye Yesu Imana ishimwe cyane rero hari ikintu cyiza cyabaye mu byakozwe n'intumwa aho ngaho nuko uko umwuka wera yagiye agaba impano noneho abadiyakoni bagakora ibyabo intumwa nabo zigakora gusenga no kugabura ijambo ry'Imana muzi ko byatumye ngo umurimo waguka abigishwa bakiyongera ijambo ry'Imana rikagira imbaraga rikamamara cyane umubare uragwira cyane icyampa ngo aho umpereye samashyi mbareba naba mbabwiye ngo mu mpereye samashyi ngo nuko ijambo ry'Imana rikomeza kwamamara umubare w'abigishwa ugwira cyane i Yerusalemu n'abatambyi benshi bumvira uko kwizera icyo nshaka kukubwira ni iki hari igihe dushobora kubona kwaguka kutabaho mu nzu y'Imana ariko reka ndeke mu nzu y'Imana murabizi nkunda kubaho urugero rw'urugo kuko ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba mbere 12 ravuga ngo turi ingingo zigirirana urugingo rukeneye urundi nta muntu umwe uri kamara nta muntu umwe ukora byose buriya ntabwo umugore ashobora gukora byose mu rugo afite umugabo cyane ndavuga aba bakristo ntabwo bishoboka kuko abatari abakristo umugore udakijijwe ashobora guterana umugabo umugabo udakijijwe ashobora guterana umugore n'abana nuko ariko urugo ruzima rurimo abantu bakijijwe nta muntu uhari rundi imirimo umugore agira ibintu akora n'umugabo agira ibintu akora rero ikiza kuba niki byanze bikunze ahantu umugabo ashobora gukora ibintu wenyine ni ureba abana ni uzana amafaranga ni ujya kureba abakozi ni ureba abinjira n'abasohoka byanze bikunze hazabamo ikibazo n'umugore ari ukora bene ibyo byose ndababwiza ukuri mufata ahantu hato muri entité ntoya iyo responsabilité zitagabanijwe neza haba hari ikibazo kirahaba rwose ariko iyo abantu no muri umurwi muto
abantu bemeranyaho responsibility bakagabana buri muntu akibo kibyo ashinzwe bituma abo bantu baguka bituma abo bantu baruhuka bituma abo bantu banezerwa kandi imbuto zirigaragaza aha rero niho nicyo batubwira imbuto zarigaragaje paske abashinzwe kwigisha no gusoma ijambo ry'Imana bagiye barabikora abandi nabo bajya gukora ibindi resultat umuri muraguka uyu munsi ndagira ngo nkubwire mwene data nusaba imbaraga za mwuka wera ujye ubwira mwuka wera uti mwuka wera nyekipa uko mwijuru mwabiteganije kandi umbwire impano yanjye ngende nyikorerera bera kuko twabonye ngo byose bikorwe kugira ngo byekipe itorero rya Kristo nange ngiraho mpagarara ijambo ry'Imana yavuga ngo ijisho ntirishobora kubwira ikiganza ngo singukeneye umuntu akeneye undi umurimo w'Imana ushobora kuvuna abantu bene data umva umurimo ushobora kuvuna abantu buzuye umwuka kandi kubera ko hari abantu batajya bakora ibyo bemeye ndasubiramo mu izina rya Yesu Kristo ibintu uba waremeye no kukazaho ukora nibyo ushinzwe mu rugo iwanyu nibyo ushinzwe muri association muri cooperative runaka wivuna abandi winaniza abandi wikora nkaho utahawe imirimo wikora nkaho bitakureba ese iyo byihoreye ugira ngo bikorwa nande naho mu kazi kawe gitoye ushinzwe iyo ukihoreye ubugihariye ndi okay hagira abantu bagukorera okay hari abantu bazagukorera da hahora hari abantu bavunikira abandi hazahora hari abantu biyemeje bahora bari disponible gukora ibyo abandi bajugunye ariko ndashaka kukubwira ntuzabyivana amahoro imbere y'Imana ntabwo bizaba amahoro ntushobora kwemera ibintu wasigi ufite imbaragara ufite n'ubushobozi niyo utanabisigirwa tuvuge ko ari nibyo wize mu ishuri watsa kazi ariko ntubikora uri yaranje abandi bakabigukorera byagera igihe cyo guhembwa ugahabwa umushahara ubwo urashaka kumbwira ko niba wiyita umukristo Imana itazabikubaza hari Imana mu ijuru iburanira abarengana hari Imana mu ijuru umunsi umwe izavuga iti mva urahembwa umaze igihe uhembwa kandi wiyitirira ibintu nkananiya na Safira ariko mukuri ntabyo uba wakoze iyo ari igihe cyo guhembwa ushaka ko wemerwa igihe cyo guhembwa ushaka ko bakwemera ushaka kugaragara nk'umuntu nawe wakoze ariko urabizi neza ko udakora ari abandi bagukorera bene data bakundwa impano rero zije hari n'impano karemano hari na skills muvana mu mashuri niba ibintu byose warabihawe ngo bikorerwe ubwami wamba bari ukabikora icyo uzi gukora gikore icyizo uzi gukora gikore wikwicisha abandi imirimo natanze urugero rw'urugo wikwicisha umugore wawe imirimo wikwicisha abana bawe imirimo wikwicisha umugabo wawe imirimo aho barirwa hose hindukira ejo twabonye ko kwihana ejo bundi kwihana no guhindukira ihane umwuka wera saraza yuzureye ihane kunaniza abandi ihane kuvuna abandi ihane ubunebwe ubwo babyita ubunebwe ariko reba abantu bose iyo bakoresheje impano zabo resultat ziragaragara umurimo wari wo wose uraguka inyungu iragaragara abantu iyo bari mu mirima mu murima bagatizanya imbaraga umusaruro barawubona bakishima Paulo yigeze gutanga urwo rugero ako birababaza iyo umusaruro waje noneho abantu bose bakipozisiona bashaka kwerekana ko babikoreye ariko umwuka wera mu by'Imana w'umwuka wera ntarya ruswa mwuka wera yagiye guhemba aravuga ati no abantu 12 ntumwa ziriho ziravuga ngo zarabikore ako Yuda we harageze vamo harageze iviremwo ntabyo wakoze waje kwicungira izamu ryawe wari wibereye mu bintu byawe murabizi hari abantu baba mu mirwi cyangwa mu teams mu bikorwa bishakira inyungu zabo mu izina rya Yesu Kristo uyu munsi twihana habwo mvugira mu nzu y'Imana gusaba nkurikiye mwese ndavugira vurema ahantu hose ibintu uba waremeye ibyo uzi ushoboye gukora bikore kandi niba utabishoboye ihane niba utabishoboye vugisha ukuri mukuri ibi bintu umusaruro njya nkwiyitirira ariko ntabyo nshoboye wihangane rwose ubimfura uvuge uti ntabyo nshoboye Yesu ashimwe cyane
ndavugira za association zose ziba hirya no hino niba turi abakristo twihana tubonye neza kuyo buri muntu ariho akora ibyo yasigiye ibyo ashoboye ibyo yizi ibyazi muri timu yose ifatanije umuntu wese yari mu mwanya we ntago complaining kandi aha nababwira ngo hari abantu baza mu matsinda bashaka inyungu zabo mbisobanure hari abantu baza mu matsinda bameze nka babandi ba Diotrefe Paulo yigeze kuvuga bikunda bashaka ko babemera ibyo avuze nibyo bemera ibyo ya proposition nibyo yemera hanyuma none niba tabyemeye ubwaciyeho ntabwo ari byo impano z'Imana ni z'Imana rero zo umwuka wera gaba Imana ashaka ko icyubahiro kibi cyande twabonye ko mwuka wera iteka heje icyubahiro Yesu rero wowe uhora ushaka gukora ngo ushimwe uhora ushaka gukoresha impano yawe cyangwa se ubumenyi bwawe ariko utegereje gushimwa Yesu yaratwigishije ngo abashimwe n'abantu baba barangije kubona ingororano yabo ntabwo byakora ntabwo bikora abantu b'Imana gushimwa ubitegereza ku Mana umwuka wera kwambika imbaraga ngo uheshe Yesu icyubahiro Yesu ashimwe cyane turangirije hehe rero impano neza cyane impano ziragaragara Imana ibishimirwa abadiakoni rero ni abagaragu abadiakoni ni abagaragu b'Imana Etienne rero turangirize kuri Stefano Stefano baramubeshyeye Stefano baravuze bati Stefano ngo akoze imirimo n'ibitangaza biteye ubwoba ngo ubuntu bw'Imana n'imbaraga yakoraga mu bantu ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye abantu bararakara bariya bose nariya amazina yabo bose batangira kujya impaka na Stefano ariko ubwo bajya impaka nawe arabatsinda birabababaza ntibabasha gutsinda ubwenge n'umwuka wera byamuvugishaga haleluya ariko noneho bajya inama ngo nibashaka abagabo bagurira abagabo bo kuvuga bati twumvise avuga amagambo yo gutuka Mose n'Imana mureke mvugaho ndaharangiriza reka mbabwire abantu nibakugirisha ari wowe unyumva bazaguhimbira Satani yabuze icyo kurega arahimba. Satani yajya agahimbira Nehemiya. Ngo urabizi ko biriho bivugwa yuko wigize umuhanuzi. Ngo biriho biravuga ko ushaka gutorwa, ngo biriho bivuga ko ushaka kuzaba umuyobozi, ngo biravugwa byasakuje. Satani akabona abantu bamuhagararira guhimba ibintu nk'ibyo. Mu izina rya Yesu ntugahimbira abantu kubera ishyari. Ntukifatanye n'abanafite ishyari ariko. Ishyari rituma abantu bashaka gusenya abandi. Aba rero nabo bamaze kugira ishyari bati dore tushaka abagabo bahimba uzi ko iri jambo nsoma byanyibukije umurima wa Naboti murawibuka Naboti umurima we Ahabu yarawushatse binaniranye Yezebeli umugore waramubwira ati no turamwica turashaka ibigabo bibiri ngo by'ibigorye ndagira nkubwire iyo bavuga abagabo babiri bashobora kuba abagore bashobora kuba abana bashobora kuba basore bibigorye ni ukuvuga abantu badatekereza uzi ko bashatse abantu b'ibigoryi bo kugira ngo bamuhamye ibintu bitari byo none na Stefano niko bimeze Satani azahora ashaka abantu bakubeshyira baguhimbira baguhamye ibintu bitari byo ntukabe mu bantu b'ibigoryi bibemera ibintu nk'ibyo ubuzima bwawe iteka ugenzura Yesu agufashe abantu b'ibigoryi ngo barabihamye ariko imigani 21 n'imigani 19 muze gusoma ngo umugabo uhamya ibinyoma azarimburwa uvuga ibinyoma azapfa abizize kuki ushaka urupfu kuki wahagararira ibinyoma ugapfa kuki amagambo yagusohoraho kuki wahagarara ukemeza ibinyoma ukemeza ibintu utahagazeho ukemeza ibintu bitari byo kuri bene so ukemeza ibitari byo ku mutware wawe ku mugore wawe kuki ushobora guhimba ibintu uzi neza ko atari byo kugira ngo wemerwe ariko umenye iki ngo umuntu ushinje ibinyoma azapfara ibyo aziza ntugashinje ibinyoma ndarangije mwene data kuzura umwuka rero bizadukiza ibyo byose kuzura umwuka bizaduha umwuka w'ubwenge bene data bizaduha gushishoza ndabararitse mu mbabarire muze gusoma ibya Stefano chapitre ya 7 ndabinginga mu izina rya Yesu muyisoma ejo muziyumvira ubwenge bwa Stefano bene data mwumva ukuntu umwuka wera ashobora kwambika umuntu ubwenge n'imbaraga kandi nawe yabiguha
Ntukabe rero mu matsinda mabi ndagira ngo nkubwire umwuka wera akuhagire umwuka wera akweze agukize imifuka y'ibinyoma agukize imifuka y'ibintu bitari byuhetse aguhe kumunyakuri aguhe kumunyakuri uje uvuga ibintu wahagazeho ibyo utazi uvuga uti nukuri ibintu simbizi ntabwo ngiye guhagararira ibintu ntazi ariko saho gusa impano zatangiye Imano zitangiye kuza icire bugufi nawe ube ekipe ugira umutima utinya ugira ubwoba bw'ibintu bitari byo ugendare na mwuka wera muhagarara agukoresha ibimenyetso n'ibitangaza reka dusenge Imana mwami Imana ishobora byose ngushimiye ko utubwiye ngo umwuka wera amaze gukora abantu buzuye umwuka wera ibaze ko Satana tatinye urukungu rurinjira rwinjiriye muri Ananiya na Safira none rwinjiye no mu bagore babagereki ngo baritotombye mwami wanjye ndagusaba mu izina ryawe ryera Yesu mwuka wera bwira mwene data ngo kwitotomba ni bibi kiza unyumva kiza wakurikiye kwitotomba ku buryo bwose mwami Yesu Kristo reka ye kuvuga ngo ariko se hari umuntu wabaho atitotomba ariko se nukuvuga ibintu byose umuntu arabyemera oya ntabwo ari kuvuga ngo urabyemera ariko dore icyo nkubwira inkuru nziza nuko ngo mwuzure umwuka mwishime kandi kibura cyose ugisaba ukingingiye kandi wishimye ngo Imana itanga amahoro nibwo izaguha amahoro wamaze kubiha umwami Yesu ariko kwitotomba ntabwo ari solution mu izina rya Yesu umwami wanjye utweretse neza yuko Etienne yarabeshyewe umwami Etienne yarabeshyewe abeshyerwa ariho ahamye ibintu by'ukuri Mwami Yesu Kristo ibintu by'ukuri uzatwereka ejo byose ukuntu yari mukuri Mwami wanjye Mana ngo bashaka ibintu bamurega ariko Mwami Yesu Kristo ijambo ryawe riravuga ngo umuntu ushinje ibinyoma azapfa azarimburwa ubabarira abantu bose Mwami twese aho twaba twaravuze ibinyoma twaba twarahagarariye ibinyoma Mwami Imana ishobora byose hirya no hino ahantu tuzi yuko akanwa kacu gatinyuka kakavuga ibintu katazi kakavuga ibintu badahagazeho mwami ubabarira umuntu wese wahagarariye ibinyoma kuko mwami ibinyoma biteranya abantu n'abandi mwami Yesu Kristo wuhagira itorero ryawe wuhagira abana bawe wuhagira abankurikira bose mwami Yesu Kristo uduhe gutinya uduhe gutinya icyanyuma ngusaba mwami tugusaba umwuka wera tunyanyagize w'Imana dore nk'ubu tumaze kubona ku impano za mbere ngo ijuru ryaramanutse bavuga indimi batazi ako kanya Petero ashira manga nabo bari kumwe umva baravuga ye mwami Yesu Kristo izo mpano zose turazigusaba mu izina ryawe ryera mwami Yesu Kristo bigi imbere Petero agira umwuka wa discernment arondora ababeshya abanyabinyoma mwami Yesu mu itorero turagusaba mu mwuka wa discernment duha amaso areba duha ubwenge duhe kumenya mwami kurondora imyuka tumenye imyuka yiyoberanya mu izina ryawe ryera mwami bageze imbere babona impano zo gufasha zo kuba abaserviteur n'abaservante izo mpano zirahari mu Bakorinto wa mbere 12 garagaza abafite izo mpano zo gufasha ongera ugaragaza abantu bakunda gufasha abantu bakunda gutabara inkera gutabara zo muri Omega mwami Yesu Kristo kuraho mwami kuraho igikingirizo suka imbaraga z'umwuka uzibereke ubereke ngo ushoboye gufasha ushoboye gusura ushoboye gutabara ushoboye kumenya abantu bababara mwami Yesu Kristo suka izo mpano urangije mwami bari abantu bazi kujera bashobora kumenya kugabura ibintu mwami suka izo mpano ariko ikirenze byose abantu ngo bari bahawe impano yo gusangira ibyabo bakajya bazana mwami byo gufasha abakene suka impano zo kureka kwika kunda mwami ndasengera abanyumva ngo kwikunda bihagarare abakorera umushahara abahinzi aborozi mwami abafite impano zituruka hirya no hino abafite imirima mwami Yesu Kristo abafite amasambu abafite amafaranga mwami kora ku bantu guhera uyu munsi bazane mu kigega mwami be kwitwaza bya bindi babeshya ngo amatorero rya amafaranga no iri ni ijambo ryawe abantu mwami batangira kuzana mu nzu yawe ibikenura abandi urakoze mwami n'izindi mpano zose uko tuzazibona mu byakozwe n'intumwa ndagushimiye ndagushimiye mpera umugisha abaniza amatwi bose mu izina rya Yesu amen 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 umunsi mwiza hanyuma noneho bene data ejo musome ibyakozwe n'intumwa karindwi
imana ibahe umugisha ndagira ngo mbibutse amateraniro ya mu gitondo azaba nkuko bisanzwe ariko chapitre ya 7 muzayisoma tuzayiboherereza nimugoroba nkuko bisanzwe imana itugire neza.